Murakoze nitwa Rugambwa Joseph nuye muri umujyi w'Butare usibye kuba ubona gusa abanyaminga mu mihigo yabo biyamamaza gusa ariko nta kintu kimwe ubona bakora kitse niba yukorera Kigali wenda kandi uba ntabyo ntajye bakora rwose icyo umuntu azabibukiraho se nibura nubwo nani kibugize abantu wakwibukira ku muntu ntagikora akora se nuwe butumwa utanga yaba ku bantu bategura Miss Rwanda ndetse nabo banyanya ibyo bavuze biyamamaza cyangwa bajya ngo bamanota niba bishyire mu bikorwa bagiye no hanze wabone yose ngo abanyaminga bijyanye n'umuco nta byo bavuga biyamamaza ngo bamanota n'abajije babo nta nakimwe cy'umukorwa sinzi rimba ari rundi babyumvise ntabyo mbona nitwa Karimera Gilbert amperere mu karere ka Huye nabandi umumotari ariko igihe cyose babatora twe tubatora nta kamaro bitugirira hanyuma Karemera ndagira ngo utubwire abatowe kuva batangira gutora Nyampinga w'u Rwanda imyaka itandukanye nkawe hari inyungu wabigiremo ese hari icyo byakumariye nk'umuturarwanda nta nyungu nimwe tubona niyagiye agakora wenda kamarushanwa agatsinda Ibo ikire mu mafaranga nta birangirira aho ngaho muri ayo marushanwa ntabwo twongera kuba twamubona nta nama tumubonamo cyangwa mu biganiro tujya tugirana we nangaza yasure n'abandi muri make nta kintu gihari umuntu yakwibukira kuri ba Nyampinga bacu cyane na kimwe hanyuma Akaremera noneho nubwo nta kintu abatambutse wabibukiraho ubu noneho barimo barashaka Nyampinga w'u Rwanda 2018 ntawe n'iki wamusaba kugira ngo nibura mu myaka iri imbere uzakimwibukire wenda uvuga uti ndifuza ko yakora ibi n'ibi kugira ngo nibura mu myaka iri imbere tuzabimwibukireho nk'ikintu namusaba ko mu gihe kiragiye aba ari gutorwa hari inshingano aba yariyemeje kuzajya akora kuba yagenda ahindura mu bandi asize mu bandi tuba twumva ko wenda yazajya agenda asura abandi bantu niba abaye uwa mbere atsinze akazajya mu bigo by'amashuri akagenda agira message agenda atanga ku bandi ni ukuvuga ngo itorwa rya Nyampinga ku giti cyanjye uko mbibona mbona ari kiriya kompetisiyo ku bakobwa bacu par rapport n'ibindi bihugu ndetse ibitekerezo byabo biri ku ruhe rwego n'ibindi bihugu bityo bakabasha no guhagararira abandi bakobwa ku rwego mpuzamahanga bityo u Rwanda rukaba rwamenyekana biciye kuri ba Nyampinga bacu ku bijyanye n'ibyo twabibukiraho harimo abagiye bubaka amazina bitewe n'ibikorwa byabo ariko harimo n'abagiye babimfabusa ndumva ari ibyo nabivugaho nukuvuga ngo abakobwa batorwa twese tuba tuzi ko wenda bazahagararira abandi haba mu rwego rw'igihugu ariko nukuvuga ngo iyo bagize amahirwe bagatorwa wenda byanze bikunze hari amafaranga bagenerwa n'indi motivasiyo bagenda babona so iyo bageze ku rwego bashakaga rero rimwe na rimwe bibagirwa inshingano cyangwa se amasezerano promesse bagiye batanga so tukabasaba kuzagira amahirwe akaba yatorwa akaba yagirwa icyo cyizere mu by'ukuri ntazibagirwa icyo yarahiriye ntazibagirwa inshingano cyangwa se amasezerano yagiye atanga bityo azasiga urwibutso ku bamutoye cyangwa se no mu Banyarwanda muri rusange Nyampinga ni umuco mwiza ubundi Nyampinga bivuga umwana w'umukobwa itorwa rya Nyampinga riha agaciro umwana w'umukobwa mu muco nyarwanda mu Rwanda umwana w'umukobwa n'ubundi arubahwa niyo mpamvu bamwise n'izina ryiza izina ryitwa Nyampinga